umwamikazi w'Ubwongereza Elizabeth wa kabiri amaze kugira imyaka 95 ubuzima bwe ntabwo bumeze neza ku buryo ubu ngubu abaganga be bamwitaho umunsi ku wundi bamugira inama yo kuruhuka ibindi byumweru bibiri ibyumweru bibiri agomba kumara nta bashyitsi yakira mu rugo rwe habe n'umwe cyangwa se no mu biro bye yewe n'ahantu agomba kujya hose ntabyemerewe uyu mwamikazi w'Ubwongereza yajyanwe kwa muganga tariki 22 z'ukwezi kwa 2021 ubwo ni ukuvuga ko iki kiruhuko bakimuhaye nyuma y'iminsi 10 icyo gihe yari amaze iminsi n'undi avuye kwa muganga mu minsi 10 ibingibi bibaye nyuma y'uko yumvise atameze neza agahita asubira ku rugendo yari afite kugirira muri Ireland y'Amajyaruguru n'urugendo rwari rwarateguwe iminsi myinshi nyamara ubuzima bw'umwamikazi butameze neza amagingo aya butumye rusubira ku magitaraganya ngiye kugaragara mu ruhame ku munsi wo kwa kabiri icyumweru gisoza yagenanaga inama n'abambasaderi bakoresha video call nyuma byaje gutangazwa yuko umwami atameze neza atazitabira inama ya 2026 ibyo kwihindagurikira ihindagurikira ikirere igomba kubera karasiko ingore yatangaje yuko umwamikazi azatanga ijambo rye rikubiye mu butumwa atanga binyuze muri video akurikije nabwo rekode cyangwa kumufata amajwi ariko ntabwo ari ibintu bizaba imbone nk'ubone iryo jambo rye ryafashwe ku munsi wa gatanu nimugoroba mu gihe inama ya sibirisiko izaba itangiye umwanya ugeze nibwo ijambo rye rizatambutswa mu itangazo ryatanzwe n'ingoro ye ryagize riti abaganga bakuru b'umwamikazi bagiriye inama nyiricyubahiro yuko ashobora kugomeza gukora imirimo yoroheje itamusaba kugenda no ndetse no kuba yaganira n'abantu keretse binyuze mu ikoranabuhanga cyangwa se ibindi bintu byatuma adakora ingendo z'akazi iryo tangazo rikomeza rigira riti umwamikazi ababajwe no kuba ibi ngibi bisobanuye yuko atazitabira ibirori bya festival yiswe Festival of Remembrance byari kuzaba ku wa gatandatu w'itariki 16 z'ukwezi kwa 11 ibi birori byo kwibuka no kwicyubahiro abantu bose bitangiye ubwami bw'Ubwongereza n'ibihugu byo muri Commonwealth ubusanzwe yibyitabirwa n'abari mu miryango y'ubwami bose ubundi bikabera muri uyu mwaka biraba uyu munsi ni umunsi ukomeye cyane ku ngengabihe y'ubwami bw'Ubwongereza ukaba n'umunsi ugoye cyane kuri we kubera ko bimusaba guhagarara umwanya munini cyane imyaka y'95 afite magingo aya n'ibindi byatuma uyu munsi wumvikana nk'umunsi ugoranye cyane kuri Queen Elizabeth ikomanga mu mwami w'Ubwongereza ubu ni indwara za hato na hato zo mu zabukuru zigenda zimufata buri kanya tariki 19 z'ukwezi kwa 10 2021 umwamikazi Elizabeth wa kabiri yari yakiriye inama mpuzamahanga ivuga ku ishoramari ndetse yiswe David Wilson Castle ku munsi wakurikiyeho umuvugizi yavuze yuko uruzinduko uyu mwami yateganyaga kugirira muri Ireland y'Amajyaruguru rusubitswe ndetse yuko umwami agomba kwemerera inama z'abagenzi z'abaganga kubera ko agomba kuruhuka iminsi mikeya ibyumweru bibiri byose nyuma nibwo haje n'itangazo rivuga yuko riturutse umugore w'umwamikazi ko umwamikazi yashyizwe mu bitaro akaza no kuharara umunsi umwe ariko nyuma bikaza gutangazwa yuko yaje gutaha kandi ameze neza yari ari mu bitaro byita ku muryango w'ubwami bya King Edward VII Hospital nubwo mbere mu myaka 18 yose umwamikazi yari araye mu bitaro muri uku kwezi kwa 10 kandi yari ahuze cyane afite ibintu byinshi byo kwitaho muri iyi minsi mike yishize yabumwe iwe agendera ku nkoni uri kwibaza ku nkoni abantu bamwiteho n'abantu bagomba kumugira inama ko agomba kuruka kandi bakita ku mubiri w'ubuzima bwe Sahau Thomas niwe nimero ya mbere mu baganga bashinzwe kwita ku mwamikazi Elizabeth wa kabiri uyu mugabo kandi arakomeye cyane mu bwami bw'Ubwongereza bwose bivugwa yuko ari urenze abandi baganga bose muri iki gihugu mu bwami bw'Ubwongereza
ariko bikavugwa yuko anarenze abandi baganga benshi cyane bari ku isi yahawe izina rya Sara cyangwa ku bantu b'indashyikirwa bakoze ibikorwa by'umurengera mu bwami bw'Ubwongereza. Sir Hugh Thomas akazi ke ka mbere ni ukumenya niba buri makuru yose agendanye n'ubuzima bw'umwamikazi. Niwe uyoboye ubuvuzi bw'ako kanya bugomba guhabwa umwamikazi. Abari muri department bose arayoboye babarizwa mu baganga bakomeye bita ku muryango w'ubwami. Uyu mugabo kandi ubwo yagendaga n'itangazamakuru mu ntangiriro z'umwaka yavuze yuko ari ibintu bihambaye cyane kugenda ku muganga mukuru w'umuntu runaka kandi w'ingenzi cyane mu bwami bw'ubwose. Yemeje ko abantu bo mu muryango w'ubwami baba ari abarwayi nk'abandi, ariko abavura ameze nk'uri kuvura abantu bose batuye ubwami bwose nk'uko bamuzanira abantu bose batuye ubwami bw'Ubwongereza. Ati ubwami bw'Ubwongereza bwose bwarwaye buvure. Ni uku nguko avura umuntu umwe agomba gukureba buri kimwe cyose kigomba guhungabanya umwamikazi babikurikirane hafi kandi ku buryo bwumva ku mwamikazi atazaharwa n'indwara ari mu bintu byagorana cyane kubera uburyo abaganga bakora akazi kabo bitonze cyane n'ubushobozi buhambaye. Akazi k'umuganga mukuru mu muryango w'ubwami bitandukanye cyane n'indi mirimo yose. Bisanzwe bizwi ko abaganga bagomba kugira ibanga rikomeye ku barwayi babo. Ubwami hotekereza ko ukuntu biba bimeze birarenze kudugitira ubwami akisiga kandi yaramaze kuvanga ubuzima bwe na diplomasi. Kugeza ubu ngubu nta muntu n'umwe ushobora kukubwira ikintu umwamikazi yarwaye cyangwa yajyanwe kwa muganga n'uko ibintu byari bimeze. Buri kintu cyose cyerekeye ubuzima bw'umwamikazi cyasuzumwe na dogiteri kiba ari ibanga rya nyuma ribaho mu bwami bw'Ubwongereza. Hari abantu batangiye gutekereza yuko nk'uko ubuzima bw'umwamikazi bwaba buri mu kaga yatangiye gufatwa n'indwara za hato na hato no gupfa byashoboka. Muri iyi minsi yavuze cyane iminsi 90 imyaka 95 n'imyaka myinshi ku muntu. Umwamikazi Elizabeth wa kabiri yavutse tariki 21 z'ukwezi. Abantu baribaza ukuntu byagenda aramutse atunguranye gutyo ubuzima bwe bukagera ku iherezo. Umwamikazi Elizabeth wa kabiri yavutse tariki 21 z'ukwezi kwa kane 1926. Yabyawe n'umwami George wa gatanu hamwe n'umwamikazi Elizabeth Angela Margarita bahoze. Elizabeth wa kabiri yimye ingoma mu 1952. Atari yimye ingoma kandi amazina ye yari Elizabeth Alexander Lomaste Wispin. Kuva mu 1952 ubwo umwamikazi Elizabeth wa kabiri yimaga ingoma yahawe icyubahiro kidasanzwe ku isi hose ugereranyije n'abandi bategetsi n'abandi babayeho mu bihe bye byose. Kuba yoboye ibihugu bitandukanye byibumbiye muri ubu bwami bwabyo nabyo n'umwihariko afite ibyo bihugu ku buryo bw'ako kanya n'Ubwongereza, Portugali, Swaziland, Netherlands y'Amajyaruguru. Ububasha umwamikazi afite yahawe bugera no mu yandi mahanga turutwaye zitandukanye by'umwihariko Canada, Australia, Nouvelle-Zélande, Tigre, n'ibindi Bahamasi, Guernsey, Grenada, Jamaica, New Guinea n'ibindi byinshi. Ibihugu byose mvuze ushobora kuba wumvise ari n'uko inshuro ya mbere cyangwa aranabyumvise ariko kubifata amazina yabyo kubera ko bidakunze kuvugwa cyane byose bibafata nk'umukuru wabyo. Ibyo bihugu byose bigira abantu bitwa ba minisitiri b'intebe, umwamikazi bakamufata nk'umutegetsi mukuru wabyo. Uyu mwamikazi kandi afite n'uburenganzira n'ubudahangarwa mu bindi bihugu by'umwihariko ibihugu bigize mu muryango wa Commonwealth, umuryango uhuriwemo n'ibihugu bivuga ururimi rw'Icyongereza gusa. Ibyakoronijwe n'Ubwongereza bita bidasigaye ubwami bw'Ubwongereza bwahaye Elizabeth wa kabiri ubudahangarwa bwo ku rwego rwo hejuru mu bijyanye n'amategeko.
icyaha cyose yakorera mu bwami bw'Ubwongereza cyangwa mu yandi mahanga agizemo ntabwo yacibwa urubanza nta nubwo bizigera bibaho n'iri na rimwe ni umuntu wahawe uburenganzira n'ubudahangarwa b'ikirenga nta kindi kiremwa umuntu kirahabwa uburenganzira n'ubudahangarwa mu mucyure mu 1748 umwamikazi Elizabeth wa kabiri w'Ubwongereza yizihiza isabukuru umwami yizihiza isabukuru kabiri mu mwaka agira iminsi mikuru ibiri y'amasabukuru umunsi wa nyawe ni tariki 21 z'ukwezi kwa kane kubera ko aribwo yavutse mu 1926 n'umunsi w'ibirori by'igihugu by'isabukuru ye uba ku munsi wa gatandatu wa kabiri w'ukwezi ukwezi kwa gatandatu uwo munsi wa kabiri niwo washyizweho kugira ngo abantu bajye bishimira isabukuru y'umwamikazi ikirere kimeze neza iki cyangwa impeshyi bisa nk'aho bitangiye bari ibirori bikomeye cyane muri ubu bwami bibera hanze mu busitani ahantu hagari umuco w'isabukuru y'ikabiri mu mwaka ku bami cyangwa se abamikazi b'Ubwongereza watangiye mu myaka irenga 250 ishize yose yatangijwe n'umwami George wa kabiri hari mu 1748 we yari yaravutse mu kwezi kwa 11 mu kwezi bizwi neza ko mu Bwongereza haba hari ikirere kibi cyane ku buryo badapfa gukora ibirori umwami George yiyiriye mu isabukuru ye ashaka ko azajya abaha ibirori bikomeye by'akataraboneka by'agatangaza rubanda nyamwinshi bakishimira umunsi w'amavuko ye kandi babonaga yuko mu kwezi kwa cumi ibyo bitapfa gushoboka ubu niho umunsi wa kabiri bawushyira mu mpeshyi umwami George wa kabiri niwe wategetse yuko ibirori by'isabukuru ye ku rwego rw'igihugu bizajya bibera rimwe n'akarasisi ka gisirikare mu bihe by'impeshyi ikirere kizajya kiba kimeze neza cyane kuri buri muntu wese kuva ubwo niho hatangiye umuco wo kwizihiza ku rwego rw'igihugu isabukuru y'umwami cyangwa umwamikazi w'Ubwongereza mu mpeshyi bitavanyeho n'isabukuru ya nyayo y'umunsi w'amavuko umwami cyangwa umwamikazi umwamikazi w'Ubwongereza naramuka atabarutse niba ari ku iwabo bavuga cyangwa se naramuka atanze sinzi uko bavuga imihango y'ubwami bw'Ubwongereza nko mu Kinyarwanda bavuga gutanga ariko aramutse apfuye Elizabeth wa kabiri imihango ye yahawe kode cyangwa inumero n'izina ry'ibanga rigomba gukoreshwa iyo kode igomba kuranga itanga ry'umwamikazi Elizabeth wa kabiri ni Operation London Bridge iyi Operation London Bridge London cyangwa ikirori cya London icyo bivuze byateguwe n'abantu bakomeye cyane mu bwami bw'Ubwongereza no kuvuga ko aramutse atanze ibirori uko bizagenda kose birateguye birateganyije biranditse n'abantu bazakora imirimo yose barateguye niko bigenda mu bwami bw'Ubwongereza nta kintu gishobora kubatungura buri kimwe cyose baba barayiteguye ubwo azaba amaze gutanga itangazo rya mbere rizavuga ibi ngibi rizaca mu itangazamakuru rinamanuke ku nkuta z'irembo ry'ubwami bavuga bati ikiraro cya London cyacitse amagambo make gutanga k'umwamikazi bizaba bigereranywa no gucika kw'ikiraro abantu benshi basobanukiye ayo makodi bazahita bamenya ibyo ari byo kuva ubwo ngubwo azahita atangira imihango ikomeye yo kumuherekeza umunsi umwamikazi atazatangira aho uzaba wiswe D-Day umunsi uzakurikira D-Day umunsi utegura funeraye uwo munsi nawe uzagenda uhabwa amazina D+1 umunsi wa kabiri ukurikira umunsi umwamikazi yatangiyeho uzajya uwayitwa D+3 ukomeza kugenda kugera ku munsi nyirizina umwamikazi azashyingurwaho kuri D-Day izina ryahawe umunsi nyirizina umunsi umwamikazi azashyingurwaho wazaba ari umunsi wa 10 umwamikazi atabarutse atariko atarashyingurwa imihango yo kuzabera muri Westminster hazaba ari saa sita zuzuye hazabaho guceceka iminota ibiri irateganyijwe ibyo ngibyo nibirangira hazabaho gukurikira umutambagiro Londere ndetse na Windsor irimbi rya King George wa gatanu ni ry'umwamikazi azashyingurwamo igikomangoma cya Wales Charles
n'uzahita yima ingoma. Uyu niwe mwana mukuru w'umwamikazi Elizabeth wa kabiri. Binateganyijwe yuko nta kundi kujya ku ruhande uyu nguyu agomba guhita ubumwami bw'Ubwongereza. Gusa nawe arashaje. Amateka y'ubwami bw'Ubwongereza nicyo gikomangoma kimaze igihe kinini kurusha ibindi byose byabayeho. Hari umurango w'ingoma. Yarazwe ingoma mu 1952. Ubwo Elizabeth wa kabiri yabaga umwamikazi, kuva icyo gihe kugeza n'uyu munsi aracyategereje kwima ingoma. Cyane ko anashaje nta gitangaza yuko byashoboka yuko yatanga nyina gupfa, n'ubwo nyina ashaje kurushaho n'ubwo ubuzima bwe bwatangiye kujya mu kaga, ari kurwaragurika muri iyi gihe. Reka ngushimire uwo twabanye. Ikiganiro cyawe cyakomeje. Kandi subscribe, like kugira ngo utazacikwa n'ibiganiro biri imbere.